Ariko niko burukeri umutware wawe ntabwo araboneka. Ariko urana wahoraga arandemangana. Baza baratabara abandi. Mwa baturage nyine rero. Dore nkuko ne nabikubwiye. Yemwe nigeze no kubisobanurira uyu mufasha wiwawe. Mfite ikibazo mw'uru rugo c'ingoto. Nimba narashatse, nimba narashatswe nibyo byanyobeye. Mfite umugore ntiyumva ko ari umugore wanje. Ngo byari kera ngifite iki imirima. Dore umutware wuriya Beransiya warabizi. Nguri imirima twaraziguranaga kuko twakoranaga twacuruzaga itazi niho nakuraga udufaranga. Ubwo uyu rero nibwo namubengutse ngifite ibintu. Ubwo arabijya ati nkeneye amaherini go mu Budage ntagura ibitenge by'amoko bwose ngo nibimeze nk'amasamaki nimba zawagisi. Hari aho namubwiraga nti nta nubwo bareka ngo tugure musazi ati sinarasaze ngo ashaka za bubu za bigisi na za base nimba ari base ye ibyo byose nkagura imirima naragurishije zose zarashize. None abonye dusigaye iheru ahatatekereza atari ko ibi bintu ko ari njewe watumye tubishegenyura tukabekenya bikaba bishize. Hajya ubu sinzaba urwamenyo mu bandi bagore bagenzi banje. Ariko ubu ni gute nabigenza ngo mpinduke fatikanya n'umutwari twongere tubishake. Reka data. Yeme none ahaboneye ko birangiye sinkimenye yari gukura ibintu ashaka. Mu minsi yashize niho nagiye kubona mbona azanye nimba ari ikanzu inisi ikintu gikuye heye ati iki ngiki ureba akicanga ati kirera ureba ati ubikanzu hari ukwiye kumenyera ubuzima yayinguriye 140,000. Koko mwababyeyi mwe namwe ko mwabyaye mwashatse ubu mwatekereza ko umugore wambaye ikanzu 120,000 yapfupfunuka mwuga umuheno. Ubwo ibyo nagira ngo ndavuze ati ndaguha nyoko. None itonde ceceka mbivuge. None rero ngira agatwe gatoya nkakarinda iki uruguma. Inisi abasiri kubabwira bano barangira. Ariko ceceka barangira bateze. Umbaraka nk'umuntu w'umugore mundebera isura ye ntari kuja gusa na ba Nikiminaji na ba Beyonce yewe muyobozi urumva. Ariko reba imbuga atahamo ntundebera. Dore ubu nuko nabuze akanya ko kugira gute kuyikubura. Dore uyu mwana yarwaye amajyujyu no kwishuri bantumyeho bati ku mwana wawe amavunja agamwiye. Nisi none mwarimu ko ntakireba kubu ndebaga ibirori mvuza ngo ngiye kumuhandura napfumura ku gutwi kwe. Nti bati ye nati sinone ntufite umugore. Wajya umushyira n'abanyu se bakamuhandura. Ngamunyumvira ntimunyumvira se. Nta jambo twari twaceceke. Ubwo rero niyo mpamvu nabiyambaje nk'ababyeyi bose muze mumfashe na mudugudu muyobozi. Rero nzi ngo mwahawe ubutware n'ubushobozi bwo gutandukanya abantu. Nagerageje kwiyahura mwa bantu nkageraho kunywa ikinini pe byanze. Nkatekereza umwana wanje agiye kubibandi neza neza intiki zanamwica ikinini bikarangira impuhwe zije nkakireka. Ariko nibwo maherezo ngaho mva ngwiyo ngihohomera ngaho. Sinamusanze se agiye kwiyahura. Twaragutoye. Iyo umureka se twaragutoye. Bwana muyobozi. Oya kurangiza si ubu sinavuga ubundi navuga nkageza mbese nk'ubu muyobo ndebe turabira idirisha. Yari dutuye hejuru. Umugore atahaga isaha ya hafi atahaga saa 8 z'ijoro, hakaba n'igihe arikesheje akaza yabaye ibyondo. Noneho byagera na nijoro wenda iyo yatashe kare nkavuga inti ariko koko mudamu shushu bi, nkamwibutsa ibihe bya kera, pucyuri akabebe koko wamba bariye, ugasubiza ubwenge inyuma ukibuka aho twavuye, ukibuka ko ibintu byanje ari nawe ho wabimaze. Inti rwose mbabara twongeye tube sheri na shishe, tuje mu buriri tujyana, ubu umwe arara gukwe undi ukwe. Urumva we ubu yazanye matora ariko sinayikozaho n'igitsi paka nukujunja amabukwavu ku gishogoshogo. Urumva ibyo bintu byose ibya nijoro byo rero byo narabyibagiwe, yemwe abubatse we ibyo narabyibagiwe. Mbere bigitangira aho yararaga yambaye igisarubeti, ubwo najya ngo ndashimashimye inzara nkagira zivuyemo. Dore ubu ni ukurara niyo kabutindi ihagaze, none nabigenza nte? Ni ikibazo rwose. None si mu mwanya mperutse kumubwira inti si wambabarira aho nyine ukaja urangenera akajoro kamwe mw'ijoro, akajoro kamwe nko mu kwezi nkagupakira. Oh, ati gapakire nyoko. Nakora iki? Nakora iki? Muyobo dutandukanye. Nshaka njyewe badutandukanye. Nicyo kintu nshaka. Mureke cyagihe. Mwe yabubanujemo rino dirisha rya jore. Uyu si umuturanyi. Dore uyu ni ubizi ni uhoraga araza kudukiza. Buri joro ni bomba ni bomba. Nabwo ko twasize avuze ngo bwaraguha nta kintu yaguha. Ari ukugira ngo muve hano mutahe, arampasa arampahera. Ubwo si byo ni iki ko? Ubwo umugore we sihuza ariko byibuza abaguha. Ariko wenda nubwo atavuga ngo arampa. N'ubundi ndisaziye. Ibyo n'ubundi ndisaziye ibyo ndi kubivamo. Reba ahantu yicaye ku muhasi. Reba. Muceceke. Nubwo atavuga ngo arampa ariko nacururuka b'umugore mu rugo akubure atekera abana nanja ntekere kuko ubu kwa mundeba uko muyobo ceceka ubu koko ndi umugabo wo kumufurira amakariso. Ejo bundi yaraza ingoto ngo namupfubirije ishujipi urufuro ruraza neza neza. Uyu mwana wanje watabaza mundenganure rwose. Mutuze tugire icyo tuvuga duhe n'abandi ijambo. Ayo makarisa atatu narayabonye mu ndobo babatandukanye. Ambo twumvishije rero ku ruhande rw'uregwa, reka twumve n'uregwa uko bimeze. Didi bite si byiza rwose nawe baguhuruje. Umva nanjye bamuruje nawe. Uzwa ahantu naraye mataye isutiye noneho mana ahubwo mbwira byarangiye gute? Ego ko se wahise utaha buriya. Twese iki gisaza sinzi induru yacyo wakomeza ukagumayo. Si yaguhamagaye? Nese urubona yagiye guhuruza gutya ubundi warasaze ugira ubwenge wagiye guhuruza aba bantu niki wabaye iki ko nge ariko umusazi ninde umusazi ninde ye mbona waranasaze niki ubundi wabaye iki ibyo ari kwirwa babwira ngo amajoro ngo ibiki mafite gahunda nyinshi ndimo hari ibiryo byanyu ndya wenda wahoze ngo mbarira ibiryo karya amabyi karindagira ibyo byo kujya kuvuga ngo njya guhandura umwana ntabwo nge naje guhandura ariko none nakuzanye ngo ukore iki ndaza ndamuhandura kandi urumugore yararushe n'ukuri kw'Imana. Gerageza muze, gerageza utuze, gerageza. Ubundi suguye uri mu biki wawikaranjura aha ngaha ubundi wangira ute usibye kuri narababaye. Wangira ute se? Umva yarasha simba asuzuguye bayobozi ariko ngewe icyo nababwira si nta biryo byabonye izo njumbure zabo ntazo mba nkeneye uri kunyumva zibaye njumbura kumbwira rero ngo njye kubyuka ngomba kuburira imbuga ngengera aha ngaha nigendera ikindi namubwiye nimba akeneye ko dutandukana numvisha ari byashyira imbere azazinga amabinga agenda uru rugo nzarubamo kandi nzitunga kandi n'icyana cyo bazakijyane ni n'umugabo wawe cyangwa se umugabo wawe yari umugabo wanjye akunda kibaye cyane ntabwo wanjye ko ngira icyumba cyanjye nawe gerageza uce bugufi nk'umugore ngo nzazinga amabinga kibaye cyane cyiwe ntabwo mwamubyara ibyo bijumba riravuze atakirya akigera aha yarabikugutaga bitana hasi. Mwigize nabi. Reka katwumve n'abaturage uko uru rubanza turukina. Nibavuge rwose njye azagende. Icara mada, icara, twakumvishije, twakubonye, icara. Yabaga mama se ko nabonye ari n'inshuti. Gusa mudugudu, icyo nakubwira cyo, nudakoresha nawe ububasha n'ubushobozi ufite, aha hazaga umuntu. Reka twumve iby'abaturage. Zamwica cyangwa yicira. Reka twumve n'abandi, reka twumve n'abaturage. Ngaho tuguhaye ijambo. Murakoze bwana muyobozi, ibi biteye agahinda. Reba umwana arwaye imvunja, umugore ruje arisiga, murebe ukuntu asa, murebe iyi mbuga. Ubitahamo umugore mwiza usa kuriya. Arakisiga amazira ntoki, arakabwira. Umwana imvunja zaramurenze, nta kiga yamukuye mu ishuri. Ibi ni ibiki bigomba gusubirwamo bwana muyobozi. Wiki ikibazo. Muyobozi, murakoze kumpa ijambo. Njyewe ikintu kimpagurukije, ndi kwibaza ukuntu abagabo badaha agaciro abagore ngo babahe n'ubwisanzure. Ni gute umugore yavuga ati ngiye gutembera kugira ngo atahe aho wenda baganira ibindi bisanzwe, ahubwo we akaza amutuka amubwira ati kuki utakubuye, utakotinga ibishishwa by'ibishyimbo imbere y'umuryango, ati umwana amavunja. Umugabo we se ntabwo yabikora? Bakuzana intebe ngo muyicare. Ntabwo ari ukuyicara. Mbese ubu nk'uyu mumama w'umuturanyi ntabwo yagira icyo akora, ntabwo we yahaha. Use n'uyu nguyu batamenya iterambere aho rigeze, batamenya. Icara mada, icara, twakumvise. Ku buryo naje nakubura ndi umugabo. Niyicare. Reka duhe ijambo n'abandi, icara, icara, twakumvise. Bameze kimwe, niyicare, uyu nta kiza. Ubu mwamenya ko mbyaye kane, mwajya mwambara mukamenya ko. Uyu si wa mugore umugabo wafunzwe ra? Ubu nawe ni indaya ari kwirirwa bambaye. Mureke mutuze, mutuze, tworoherane. Ariko ejo bundi ko numvise ngo bari bakuvunagurije mu bishyimbo, ubu wo kariya niko gaciro. Geregwa, reka dutuze, dutuze nyabo. Iterambere ryo kujya Mutuze, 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 reka twumvikane. Ntibashobotse. Twumvikane. Bananiye abagabo. Sinzi niba hari ikindi wenda mwakongeraho nk'amwe musigaye kugira ngo dufate umwanzuro. Birakabije. Ikintu twakongeraho bwana muyobozi ni uko uyu mugore agomba kujya mu ihaniro, akumva umusaza wamushatse, akamenya urugo nk'umugore. Abana b'ubu twabyaye ni agahomamunwa rwose. Ariko nanone wa mugani, umuntu w'umusaza nk'uyu nguyu nawe yakabaye agerageza. Abaye iki? Abaye iki se kandi wawe? Ibiki noneho biri Ubaye iki mbe madamu? Bigenze bite? Ibi ni ibiki? Cyo ngaho rero. Ngaho mudugudu. Abaye iki se noneho? Mureke turebe none. Iyi message ni yanditse, iyi message ntabwo ari iyawe iyi ngiyi. Ndekura he. Iyi message ni nde Ujya wayanditse? muri telefone yanjye kumara iki? Uba ujya muri telefone yanjye Iyi kumara iki? message ni iyawe? Iyi message ko ari umuntu uba muri Canada wayinyoherereje. Iyi message iri kuvuga ngo hani ngo Ni umuntu uba muri Canada, zana hano. Nomero rekura, rekura, sindi kubibona se, ntabwo ndi kubibona. Ntunteshe umutwe, ntunteshe umutwe. Mwese ngo bigenze bite? Ndabasomera babibona. Muhave, muhave, muhave. Ngandebera ni ukuri kw'Imana. Cyo ngaho rero. Ndemera neka ndayisoma ngewe. Ndekura, ndekura no. Muhave, muhave, muhave. Mwese bigenze bite? Bigenze bite? N'ibiki Namwe birimo? nimumbabarire, munyumvire, munyumvire iyi message. Ye. Ngo chéri. Bari amafaranga ga leta se? Uretse nawe chéri, wiriwe? Ah, umeze neza? Turahurira. Ntise atakwita chéri yabigenza. Buretse, buretse nawe, turahurira hahandi kwa Karinda tujye duhurira ahubwo uri tayari ngo duhurireyo? Cyo ngaho. Ntabwo nabikubwiye, ntabwo nabikubwiye iyi message, ntabwo nabikubwiye wowe. Have, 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 ariko yemwe ko muri kurangara. Iki none? Iriya message ni Have iyande? utamwica. Ni iyande iriya message? Iyi message ni iya zanwa hano hejuru. Have, have, have. Bigenze bite se? Fata iyo telefone umbwire message ni iyande. Bigenze bite? Ninde se wayanditse? Ntabwo ari wowe. Nta nubwo nari nayirangiye. Se warekeye aho? Cyabije iyo bija. Cyande. Dukomeze tumuhobagize, twiryohere, twiryoherezanye. Eh, Kwiryo. Niko wanjye turapfa.